muje ikaze nanone kuri birakoreka amahoro y'Imana akomeze kubana namwe muri video rero arakana nabateguriye kandi gakunda kubangamira ababyeyi murabona uko ndi abana banyara ku burere hari ubwo bona bikabije pe harimo naho bigera ugasanga ababyeyi bamwe na bamwe baguze matora zitazajya zirekamo inkari gusanga akana kanyaye zikora ko ari ku matora itindi z'inkari muri yo ahubwo ziguma hejuru ugasanga kazigaraguye kakabyuka wumva uriya mwuka ubangamye noneho n'igihe ababyeyi baba badahari ngo bahite banabahindurira mu gitondo ako kana kakirirwa n'iyo myenda iyo mukubitanye nka saa yine cyangwa saa tanu akazuba kavuye yego nyagasani ntabwo biba byoroshye ariko nyine aba ari umwana ntako ndi wabigenza rero niba ufite umwana unyara ku buriri yaba umuhungu cyangwa se umukobwa ubundi hari ubwo ababyeyi bamwe na bamwe bima abana ibyo kunywa kuko kuri bamwe iyo banyweye ibintu byinshi nijoro byanze bikunze basoba ku buriri ariko hakaba n'abandi babinywa kandi ntibagire ikibazo ugasanga babyutse mu gitondo aribwo wenda bajya gusoba ariko nijoro ntabyo bakoze ubundi iyo umuntu abishoboye afite umwanya wenda abana baryamye yageze mu rugo ashaka kwibutsa umwana akajya gukora pipi kubera yuko abenshi iyo bamaze nko kunywa ikintu akajya kuryama atarakora pipi ashobora kuyikora ku buriri rero iyo umwibukije birafasha noneho umuti nagira ngo mbarangire kuko ibyo byo ntawe utabizi ibyo nari mvuze mbere yo kujya kuryama umuha nko guhera ku myaka ine kuzamura umuha ikiyiko ariko atari kiriya kinini cy'ubuki bw'umwimerere noneho akakinywa akabona kujya kuryama ariko ntugishyire mu mazi akabunywa gutyo hanyuma nk'uko bafite imyaka ine kugeza kuri ibiri kuko baba bemerewe nabo kurya ubuki ubaha akayiko gato karagashyira isukari mu cyayi abari munsi y'ibiri bwo aba ntawabarenganya bari imyaka yabo ariko harimo na kugeza ku mezi runaka baba batemerewe kurya ubuki murabizi kuko ibisobanuraho uyu muti rero urafasha cyane kandi umuntu aho atuye hariho hose yabasha kuwubona hari n'indi miti yo mu bimera wabasha kubona yayikoresha ariko uyu nguyu ni wo buri wese ntekereza ko utagoranye habe na gatoya muzabigerageze murebe ukuntu bigenda bimuha nk'iminsi runaka wenda nko mu cyumweru ukajya umuha nka kane usimbukamo umunsi mwakoze kubana nanjye ukunze ibyo mbagezaho kora subscribe like na comment sharinga no ku bandi ndabakunda cyane Imana ibarinde.